Urananiye, siko arananiye. Bari abahungu ubagize akajagari mu rugo rwanjye. Icyo ngusabye, jya kubanyereka, wereke ibyo mukorera. Uriya muhungu ndamukeneye, wankubitiye umugabo. Déjà naho bigeze, tugende. Ariko se mama, wambabariye, hagize nk'umuntu umbona uri kunjyana gutya, twagira ngo nibye. Ariko se wambabariye tukabireka, ntabwo bazongera kugaruka hano, ni ukuri. Shishwa hano, tugende. Basekididira, basekididi mani kididi ko ndi kubona wege busy mu mafone. Bimeze bite rasta? Ndi kubona uri ku rwego rushimishije, man. Sha man, ibintu byarabiberanye. Nese we ko ndi kubona uri hano mwa? Ngo konde hano, ngo ngiye he? Ubwo si ubwo ngubwo icyo kibazo ntabwo ari we wagakwiye kukimbaza, man. Nanjye ubu ngubu nakubiswe bya hatari, ubu ndi gushaka icyo nashyira mu nda. Sha, dore ukuntu wabaye. Dore ndagasa. ukuntu nabaye. Ubwo si ubwo ngubwo iyo mboneje ahubwo ukuntu nari imeze. Umva rero, ibyo bivaho, dore nanjye rya gare ryanjye gusa uri kubona nararigurishije kera. Nawe si rya gare wararigurishije? Nararigurishije sha, ni Ugurisha ukuri. Ndi kureba aho nicaye se. Nangwa nawe uraryoshye, ayo yo wagurishije igare niyo uri kurya. Ubwo si ubwo ngewe uzi ko ngewe hari ndi kujya mbwirirwa nkanaburara. Ceceka mubwire umushinga rero. Ghetto boy, nari nikubwira ku mushinga umutwe dufaranga nagurishije igare, nari ndi kugira ngo nshingemo akaresitora, ariko nshake n'undi mujama waje aramfasha tu ngateka icyayi, abantu nkabakaraga ka cyayi. Ngo resitora, umushinga ngo resitora. Ubwo si aha hose si amaresitora? Aha hose si amaresitora bagenda bacuruza? Ubwo uri kubona resitora wayicuruza ukumva ko uzatera imbere? Ubwo si ubwora weho ubwawe ntabwo wabyimarira ubirya, ko nzi ko ukunda ibiryo nk'inda z'abakorodoniye. None si ghetto boy, ikibi cyawe ni kimwe. Umva, ikibi cyawe ni kimwe, aho kugira ngo umbwire icyo twakora, ahubwo uza uri kumbwira nawe uri kuntuka. None nkore? Ushaka icyo dukora? Kabisa. Si buriya uwakwigira umupfumu buriya ntibyavamura? Ahubwo uyu mujama nkamuteka imitwe akamufata n'udufaranga ngahekenyaho. Ariko zikididi, nungutse igitekerezo sha. Ngaho mbwire se niba ari inyamibwa. Nungutse igitekerezo kinyamibwa. Ngaho mbwire nyine, gwesha ku ngingo se. Dore ukuntu tugiye kuzajya tubigenza rero kugira ngo tubone amafaranga. Niyo dushaka. Tukirigita amafaranga, urumva? Ndi kumva, nguteze amatwi. Ngiye gushaka urujo, nshake igicuma, nshake n'ikindi gicuma, bibe ibicuma bibiri. Noneho nshake na yino nkoni y'abakecuru. Ndi kukumva. Ubundi nigire umupfumu. Umupfumu? Nigire umupfumu. Icyo gitekerezo ni inyamibwa sha, uzi ubwenge burya. Noneho ba bagabo bafite amafaranga bayobye tuje tuyabakuraho buhoro buhoro. Bya bikiri tuziranye, nzanda bizana. Ahubwo uzi n'ikindi se? Ndi kukumva. Wowe ugiye kumpereza amafaranga kugira ngo erega mbonye n'ihembe cyangwa nkabona n'ibindi bikoresho byose, naje ngenda mbigura. Uvuze nk'amafaranga? Impa amafaranga. Oya, amafaranga yo ntabwo. Aho kuhaguruka tugende, ibyo uraje urahitamo ukeneye gukoresha, nzajya ndaguhereza, nzandishura, ntabwo bizapfa mu ntoki byoya. Amafaranga. Aho kuhaguruka tugende, haguruka tugende dore. Ariko amafaranga Umushinga bari amafaranga yarakena. Amafaranga ndayafite, nzandishura, tugende. Aha, okay, wa mugore bigaragara ko atarimo. Ntekereza ko atarimo kabisa. Urusiya ewa kansubire rero nshikira agafunguzo mbishyuze. Nawe imbwa nkubitoroshye maze n'umugore nkuru, ariko bigaragara ko ariya mafaranga kabisa, yewe, ntayo yabonye kabisa. Mama, njyewe muri byoroshye wahita nkabagira. Mama, waza ukangurira. 100, nta byo gukatura. Mama, mama ntari kumpendara. Oh, shushu be. Reka. Haguruka wabere shushu be. Haguruka. Oya, ariko ntabwo. Ah. Ambaga cyane. Bimeze bite? None se. Ko mbona utishimye, byakugendekeye bite? Mama aranyica, amusize ku muhanda. Ariko icyo si wakoze iki? Twari tugiye kureba Diakoni. Diakoni? Diakoni si yakoze iki? Yakubise papa. Yakubise papa wawe? Yaramukubise cyane ngo agiye kumwishuza. Ariko noneho ndumiwe, ahantu ndi kubona haraje gusha. Papa wawe ngo basigaye bamukubita? Ntabwo uzi ibyo mama amukorera. Aho mbwira se, amukorera iki se? Aramukubita, icyo ni icya mbere. Aramumesesha, amumanikisha amaguru, mbese papa yarumiwe. Ibyo byose? Byose byose. Shatoni, ihangane, papa wawe ngiye kumufasha muri ibyo byose. Yego. Asubire ku murongo, noneho nawe aje aragira ijambo iwe mu rugo. Ngiye kumufasha, we ntugire ikibazo. Nundi icyo nagukundiye. Yego sha, si wumva kabisa. Shushu be, ndi kumva wagira ngo hari umuntu uri gukomanga, reka nze muretse murebe, sibyo bwana? Sawa. Shaka umuntu wihishe ko kubera ko papa wawe araje, aje hano. Sasha, reka ngende ubwo turi kumwe. Shaka ahantu wihishe. Anita, biti ugiye se? Nongeye gusura umushuti wanjye. None se kurimo kurira, wabaye iki? Ni umugore wankubise. Iki? Umugore wankubise. Tugenda ujya kunyereka iyo ngirwa mugore, urebe ibyo ndayikorera. Ah, boss. Boss, mbese ni mwebwe? Ni karibu, ni karibu. Aho nakomangisha bimeze Karibu ariko rwose. ko usigaye ufite agasuzuguro sha. Ntabwo ari agasuzuguro, eh? Ntabwo ari agasuzuguro. Ni iki se? Eh, ntabwo ari agasuzuguro. None ni iki? Nta Kibazo kabisa nuko twari twatinze kumva. Nizere ko ari ya mafaranga uyafite noneho. Naho bose we ya mafaranga. Amafaranga dana nayabonye. Dore ngaya. Ingo sha. Erega ubundi shaho. Ngayo kabisa. Ubundi shaho n'ubundi. Ariko boss. Kabisa. Sinzi. Usigara ubona sinzi iki. Sinzi ukuntu iwawe bisigaye bimeze ariko. Zenguruka ukanzenguruka iwanje. Oya boss. Iwawe ngo nsigaye ndabona bitameze neza ariko mu nzira sinzi ukuntu nsigaye ndabona uri kwitwara ariko ni inama nari ndi kubagira ariko ntabwo ari ukubasuzugura boss. Sinzi. Nise sha ubibona gute ubundi urashaka kuvuga iki? Iwawe ngo nukivuga ngo sinzi ngo umugore ngo asigaye ngo aragupfukamisha nginshi nyinshi ngo sinzi ikintu ngo urukuze. Ariko se sha nindi ibyo bintu babikubwiye barakubeye. Mara nibyo nakurangira n'ahantu nkakujyana ku muvuzi akakuvura ubundi nawe ukaba umugabe wawe. Irya jambo ry'abagabe wawe ugahita nawe urigira ukagira. Birashoboka se? Cyane rwose umuvuzi nje ndamu. Shaho rero reka nkwereke. Ntabwo nari nzi ko rwose hari ikintu uzi kuryamye. Amakuru aregaragara. Ariko noneho shaho uwo muvuzi se avura bimeze. Niba abavuzi ba gakondo je nakujyana nkakugezayo akaguha umuti. Uwo muvuzi wa gakondo ubu se yabishobora? Ntishobora no gutekereza ngahita mfasha. Ntacyo uzaba ahubwo tureke gutinda mu magambo. Niba uri kubyemera uko tugira ute mujyane mugezeyo ubundi. Nuko se hanyuma uwo muvuzi nta nubwo acaga menshi cyane ni 10,000 gusa ubundi akagukorera umutego bikongera bigatungana fresh ugasubira ku murongo. Tugende amafaranga ndayafite se ubonye ko mpaye amafaranga asanze n'andi shaka tugende. Boss, iburetse gato manze mfunge ndaje. Ntutinde sha ufite amakuru meza sha ntutinde. Sha se inshuti nka sha rukira amacumu yagiraga inshuti sha simbuka unyereke ukuntu ngomba kubigenza. Ndikubona yagiye reka nzise nawe mujane he. Jane hari kwa uriya muganga.